Ni ikiganiro kiryoshye, ikiganiro cyiza, aho Sonia Rolland wabaye Miss France mu mwaka w'ibihumbi bibiri ndetse akaba akomoka mu gihugu cy'u Rwanda, uzi neza amateka y'u Rwanda, uzi neza ibikomeje kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, uzi neza isoko y'intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yasobanuriraga aba banyamakuru basaga nk'aho bashaka kumugusha mu mutego, ariko akabasobanurira neza uko ibintu byifashe mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngiye kugaruka rero ku bijyanye n'uburyo baganiye, by'umwihariko ibibazo bamubajije n'uburyo yabisubije, abasobanurira neza uko ibintu byifashe. Bitewe n'uko iki kiganiro kiryoshye, bitewe n'uko iki kiganiro ari cyiza, nugikurikira kuva gitangiye kugira kirangije, uraza gusobanukirwa, uraza kumva neza amagambo meza uyu mwari w'umukobwa mwiza cyane yakoresheje asubiza aba banyamakuru. Avoir justement après votre sentiment sur sur le conflit entre le Rwanda, qui est votre pays aussi, et le Congo. Quelle est votre position par rapport à ça? Alors moi, c'est simple. Quand j'ai fait le documentaire, Umunyamakuru yatangiye amubaza ati, mbere y'uko nsoza nashaka kumenya uko mubona amakimbirane ari hagati y'u Rwanda, igihugu cyanyu, na Kongo. Muri kuruhe ruhande? Sonia Rolland mu gusubiza ati, kuri njye biroroshye cyane. Ubwo nakoraga filime documentaire, navuze mu buryo bweruye iki kibazo cy'ayo makimbirane, kuko ntushobora kuvuga jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda utavuze n'ibibera muri Kongo. Nyuma ya jenoside, abakoze jenoside bahungiye muri Kongo bakomeza gutera ubwoba abaturage baho. Kuva mu 1994 u Rwanda rwagiye rusaba amahanga gufata icyo kibazo mu buryo bukomeye. Hari igihe u Rwanda rwagerageje kwinjira muri Kongo rugamije gushakisha no kugarura abaturage bari barahungiyeyo, kuko nyuma ya jenoside abantu barenga 2 miliyoni bahungiye muri Kongo. 2 miliyoni z'abantu. Mwumva icyo bisobanura? Kugira ngo umuntu abyumve neza, agomba kureba filime yanjye. No mu rugendo rumwe rwa kajugujugu, kubona ikambi irimo abantu 2 miliyoni bahunze igihugu cyabo byaguhungabanya ku buryo bukomeye cyane. Perezida Kagame yafashe icyemezo cyo kugarura ku ngufu abaturage bari barahunze, abifashijwemo n'ingabo. Byabaye mu buryo bwa gisirikare, ariko abantu baratahutse bafite umutekano. Icyakora ingaruka za jenoside zagiye zigera no muri Kongo. Aho niho havuye imitwe itandukanye yitwaje intwaro. Hari naho abakoze jenoside yakorewe abatutsi binjiye mu gisirikare cya Kongo. Ibi byose amahanga arabizi kuva mu 1994, ariko uyu munsi u Rwanda nirwo rushinjwa ibibazo byose bya Kongo. Yego, hari abanyarwanda bagize uruhare mu ntangiriro z'izo ngorane, ariko ni abanyarwanda bo mu 1994 abakoze jenoside. Abanyarwanda b'uyu munsi mu myaka irenga 30 ishize bagize uruhare runini mu kugerageza kubirangiza, gusaba amahanga kenshi ngo afate icyo kibazo mu buryo bufatika, kwinjira muri Kongo bagamije gufata no kugarura abakoze jenoside ngo bagezwe imbere y'ubutabera. Ariko ibyo byose byabashije kugerwaho, ahubwo u Rwanda rwahanwe n'ibihano mpuzamahanga. Rwahawe ibihano bitandukanye, harimo no guhagarikirwa inkunga mu gihe cy'umwaka. Niyo mpamvu Perezida Kagame yasabye inkunga y'abaturage, yaba ari mu gihugu n'abari hanze, agaragaza ko u Rwanda rufite imbaraga zishingiye ku banyarwanda bari mu mahanga no ku nshuti zarwo, atari gusa ku mfashanyo mpuzamahanga. Ariko na n'ubu u Rwanda rukomeza gushinjwa ibi byose bibera muri Kongo. Mfite inshuti z'abanyekongo bambwira bati, ntituzigera tubigeraho. Bakambwira impamvu ni iyi: amakimbirane ari hagati ya Kongo n'u Rwanda ni ikibazo gikomeye. Iyo Kongo iramutse igiranye imikoranire myiza n'u Rwanda, byahita biba ibihugu bikomeye. Ibyo bihugu byombi byahita biba imbaraga zikomeye z'ubukungu muri Afurika. Ni ukuvuga ngo Kongo iyo igiranye imikoranire n'u Rwanda, ibihugu byahita bitera imbere mu buryo budasanzwe. Kubera iki rero? Iyo urebye inzu y'u Rwanda rwanyuze mu myaka 30 ishize, ubukungu bwarazamutse ku gipimo kiri hejuru. Imibare irabigaragaza neza uburyo iterambere rirambye ryakomeje kugenda rizamuka. Abagore bangana 64% mu nteko ishinga amategeko, bivuze ko abagore bashyizwe mu buzima bw'igihugu mu buryo bweruye. Hari gahunda z'ubwishingizi bw'ubuzima, mituelle de santé, amashuri abanza n'itegeko kandi n'ubuntu. Iyo myumvire n'izo gahunda biramutse bishyizwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi bigakorwa mu buryo busesuye, kuko u Rwanda ni igihugu kigenga gishingiye ku bitekerezo bya panafricanisme. Igihugu cyanze igihe kinini gufungwa n'imfashanyo mpuzamahanga kugira ngo gishyireho amategeko n'indangagaciro zacyo.
cyubaka igihugu gishya uhereye ku busa. Mu Rwanda amoko yakuwe mu mategeko, Tutsi Hutu, ibyo ntibikibaho mu nyandiko zemeye mu Rwanda. Ku mpapuro abaturage bose bahabwa amahirwe angana. Birumvikana ko mu mibereho ya buri munsi ibikomere by'imyaka 30 ishize bitarashira burundu, ariko abana b'uyu munsi ntibaza amoko. Barakura mu gihugu kibigisha ko ari abanyarwanda mbere ya byose, ndetse abana b'abakoze jenoside bemerewe kwinjira mu muryango nyarwanda, bakigishwa, bagakurana n'abandi bose, bagahabwa amahirwe angana. Nta kurobanura kubaho. Uyu munsi hari abantu basohoka muri gereza kuko hashize imyaka 30, hari abarangije ibihano byabo. Mu by'ukuri kubasha kubana muri iki gihugu ni nk'igitangaza urebye aho cyavuye. Ngaho tekereza urwo rugero rw'u Rwanda ruramutse rushyizwe mu bikorwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ese wumva koko ibihugu by'i Burayi ndetse n'ibihugu by'ibwotamasimbi byabyemera mu buryo bworoshye? Ku ruhande rwanjye mbona bitapfa koroha. Ikintu kimbabaza cyane ni uko tunanirwa kwemera ukuri. Ibihugu bikomeye byo mu burasirazuba bw'isi nta nyungu bifite mu kubona ibihugu bya Afurika bitera imbere mu bwigenge nk'uko u Rwanda rwabikoze. Ku Rwanda rwashyizwe igitutu gikabije imyaka myinshi, kandi igitutu cya nyuma bashaka kurushyiriraho ni ukuvuga bati nimwe nyirabayazana ibibazo byose bya Kongo. Oya, ibyo si byo. Donne la chance à tout En le tout cas, monde. sur les papiers. Bah oui, mais parce que malheureusement, ça fait que 30 ans, hein, donc ça reste dans la société. Mais les enfants aujourd'hui ne savent même pas qui Tutsi, qui est Hutu, quoi. Ils grandissent dans une... On donne même la chance aux enfants de génocidaires de pouvoir intégrer la société. Je veux dire, il n'y a pas de distinguo. Donc les gens qui sortent de prison aujourd'hui, parce que ça fait 30 ans, il y en a qui sortent de prison, ils se disent, c'est quasiment un miracle de vivre dans ce pays. Mais si ce modèle-là se reproduit au Congo, vous imaginez que l'Occident va être d'accord? Mais moi, il y a un truc qui me désole, c'est qu'on n'est pas capable de se dire que la chancellerie occidentale, les chancelleries occidentales, n'ont pas intérêt à voir les pays africains évoluer, tels que le Rwanda. Le Rwanda, on lui a mis suffisamment de pression pendant tellement longtemps. Et là, l'ultime pression qu'on va lui mettre, c'est vous êtes les fautifs de tous les maux du Congo. Non. Ngira ngo rero murabyumvira neza cyane amagambo akomeye cyane, amagambo meza cyane yavuzwe na Sonia Rolland ubwo yasobanuraga ibikomeje kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Asobanurira aba banyamakuru bari bakomeje kumuhata ibibazo nk'uko twe twabagejeho igice cya mbere cy'iyi nkuru. Igice cya mbere cyasobanuraga ibyavuzwe na Sonia Rolland, nabwo aho yabasobanuriye byinshi, akavuga kuri FDLR, ibyaha ikorera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, n'ubundi asobanurira aba banyamakuru, ndetse abanyamakuru bagashaka kuvuga uburyo M23 ifashwa n'u Rwanda, uburyo Colonel Nanga aza mu Rwanda, uburyo arindwa n'ingabo z'u Rwanda, ndetse n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye byaranze iki kiganiro. Nk'ibisanzwe rero ni Pilot News TV, mukomeze mane nanjye, ndabakunda cyane.